Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, nk'uko duhora tubibifuriza. Iriho ni kampani yanyu ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tumanaginga imitungo yanyu, twabafasha kwibyaza umusaruro. Si ibyo gusa kandi, turabubakira amazu meza nk'iyi ngiyi ndetse n'iziri hejuru yayo, kandi mu buryo butaguhenze, vuba, byizewe cyane. Komeza rero ukande subscribe, komeza ukande subscribe kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market, ukoreshe yawe, ukande kukazogera, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nk'uko rero muri kubibona ku masikirini yanyu, turi kubereka inzu nziza. Ni inzu nziza cyane ya kadasitire ikiri nshyashya, iri hano rwose mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Kicukiro, ahazwi nk'i Kanombe kuri segiteri. Ngira ngo murabibona ko iyi nzu iri kuri kaburimbo, vraiment iri kuri kaburimbo. Kaburimbo murayireba haruguru yayo, maze kuyibereka. Ni igipangu kimwe urenga ugahita ugera kuri iyi nzu. Iyi nzu rero ni inzu nziza yo guturamo, ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette eshatu, aho chambre principale ifite douche yayo na toilette, ibindi byumba bibiri bigahura kuri imwe, n'icyumba cy'abashyitsi kikagira iyacyo, ndetse n'abashyitsi bari muri salo bashobora gukoresha. Mbabwire rero ko nyine ifite ibyumba bine, douche na toilette eshatu, salon murayibona, salon nziza cyane, salle à manger, cuisine ndetse na stock. Ngira ngo murabibona ko ari inzu nziza y'agatangaza rwose. Iyi nzu ikaba ifite kandi na annexe, twavuga ko ifite icyumba twakwita icy'umukozi, ikagira igikoni cyo hanze na stock yacyo, ndetse na douche na toilette byo hanze. Si ibyo gusa, kubera ko iyi nzu ifite parking ihagije ndetse na jardin iringaniye. Iyi nzu rero akaba ari inzu nziza vraiment y'akataraboneka. Murabona igikoni cyayo ukuntu ari cyiza, ngira ngo nagiye mbereka détails zose. Iyi ni salle à manger murayibona, iyi ni salon, mbese ni inzu irimo amagypsum, ifite finishing nziza kandi yubakishije ibikoresho byiza bijyanye n'igihe cyane rwose. Ahangaha iyo uvuye muri salo ushobora kuza hano ukajya mu cyumba cy'abashyitsi, ndetse ukareba n'igikoni nako na douche na toilette byacyo. Iki ni icyumba cy'abashyitsi, iyi ni douche na toilette yacyo, ndetse iyi douche na toilette ikaba ishobora no guseriva cyangwa se no gukoreshwa n'abantu bari muri salo. Iyi nzu rero, ubu tugarutse muri salo, noneho tukajya ku rundi ruhande rw'ibindi byumba. Ahangaha hari ibyumba bibiri by'abana, nibyo tugiye kubereka. Noneho iyo uvuye kuri ibi byumba bibiri by'abana, uhita ubona na douche na toilette yabyo, muraje muyibone. Hanyuma kandi hakaba muri uru ruhande hari na douche n'icyumba cy'ababyeyi, ndetse na douche na toilette yabo. Ndetse mubonye ko beretse no mu gikari. Aha hari n'undi muryango nanone usohoka mu gikari, ushaka kujya nko mu gikari uvuye mu byumba, kwa kundi uba utaritunganya, ntibibe ngombwa yuko uza kuzunguruka muri salo kugira ngo usohokere muri cuisine. Bivuze ngo iyi nzu igira imiryango ibiri isohoka mu gikari, usohokera muri cuisine n'usohokera mu byumba, ku buryo ushaka kujya muri cuisine utaca muri salo mu gihe hari abashyitsi, cyangwa ushaka no kujya mu gikari. Iyi nzu rero turayigurisha ntabatindiye, turayigurisha amafaranga make cyane, make cyane, ni 125 miliyoni zonyine, kandi ziri négociable. 125 miliyoni ziganirwaho, iyi nzu yaba iyawe. Mbibutse ko chambre principale nayo ari iyi ngiyi nyine, ifite idirishya rikoze mu buryo bw'urugi, ku buryo ushobora no kuhasohokera, cyane yuko iyi chambre principale ifite n'ibaraza ryayo, aho ushobora no gusohoka utiriwe uca muri salo cyangwa mu gikari. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Komeza ukande subscribe wowe utarayikora, cyangwa se s'abonner kuri ukoresha ururimi rw'Igifaransa, ukoreshe ya ukande kukazogera, tube tubana umunsi kundi, gatanu kuri gatanu. Rero iyi nzu wayikunze, ushobora kuduhamagara kuri izi nimero muri kuri screen yanyu, arizo 0788486797, cyangwa se 0781200123. Si ibyo gusa, kuko ushobora kudusanga no ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, arizo Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, TikTok. Hose hose n'ubundi tuba twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane rero, muze tububakire, muze tubagurishirize amazu, muze tumanaginga amazu yanyu, muze tubarangire ibibanza. Rwose namwe mushaka kugurisha nimutwegere, mushaka ko tubamanagingira amazu tukabafasha kuyabyaza umusaruro nimutwegere. Iwacu muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami. Tubaye ikaze. Ciao ciao.